Abana, dusome igitabo. Bizadufasha mu buzima. Mumpe urubuga nsome. Abana, ndabasuhuje cyane, mbahaye ikaze muri uyu mwanya ungana n'iminota 15 ababyeyi babaha ngo musome ibitabo buri munsi. Mubashimire cyane. Gusoma ibitabo nibura iminota 15 kandi buri munsi ni byiza, bituma mumenya gusoma neza kandi vuba, bityo bikazaborohera kwiga n'andi masomo. Uyu munsi rero agatabo tugiye gusomera hamwe ni agatabo kari mu cyiciro cya kabiri, kagenewe gusomwa n'abana bimenyereza gusoma biga mu cyiciro cya mbere cy'amashuri abanza. Kitwa Rugero Ntakiryamira. Aka gatabo karimo inkuru imwe mu zahize izindi mu marushanwa Yandika Rwanda ya 2017 na 2018. Iyi nkuru yanditswe na Masengesho Angelique. Yanditse iyi nkuru afite imyaka 13, yiga mu mwaka wa gatandatu w'amashuri abanza. Nzajya nsoma, ningera hagati mbabaze ibibazo, numve ko ibyo turimo gusoma urimo kubisobanukirwa neza, kandi nindangiza gusoma muramfasha dusomere hamwe. Ndagushimiye cyane ko ugiye gutega amatwi nkagusomera, nkakubaza ibibazo ukansubiza, kandi twarangiza tukongera tugasomera hamwe mu ijwi riranguruye. Ngaho reka dutangire. Utege amatwi, si byo? Rugero Ntakiryamira. Rugero ni umwana w'umuhungu. Yiga mu mwaka wa kabiri. Rugero yakundaga kuryamira. Buri gihe yakererwaga ishuri. Umunsi umwe Rugero yatinze kubyuka. Ageze ku ishuri asanga ikizamini kirangiye. Ngaho subiza. Kubera iki Rugero yakererwaga ishuri? Twasomye ngo Rugero yakundaga kuryamira. Noneho dukomeze dusome. Muri icyo gihembwe aba uwa nyuma. Biramubabaza cyane. Rugero ahita afata icyemezo. Kuva ubwo akajya azinduka. Yageraga ku ishuri ari uwa mbere. Agakurikira umwarimu. Noneho reka nkubaze. Kubera iki Rugero yafashe icyemezo cyo kujya azinduka? Twabonye ko Rugero yabaye uwa nyuma biramubabaza cyane. Nanone dukomeze dusome. Nyuma y'amasomo yageraga iwabo kare, agasubiramo ibyo bize byose. Kuva ubwo Rugero aba intangarugero. Atangira kugira amanota meza. Nanone reka nkubaze. Ni iki Rugero yakoraga ageze mu rugo? Twabonye ko Rugero yasubiragamo ibyo bize byose. Nanone dukomeze dusome. Igihembwe cya kabiri yaragitsinze. Abona ibihembo bishimishije. Akomeza kwitwara neza. Amashuri abanza barayashoje. Ahita atangira ayisumbuye. Yayashoje neza n'amanota menshi. Yize kandi na kaminuza. Ubu ni umusore w'umuhanga. Ngaho subiza. Rugero yasoje amashuri yisumbuye ate? Twasomye ngo yayashoje neza n'amanota menshi. Nanone dukomeze dusome. Ni umuganga w'intangarugero. Akora mu bitaro bikuru by'iwabo. Rugero yiteje imbere. Ababyeyi be nabo bibahesha ishema. Nanone reka nkubaze. Ni gute Rugero yatsinze akagera ku byo twabonye byose? Twabonye ko yatangiye kuzinduka akajya yiga ashyizeho umwete. Ngaho noneho dusubiremo iyi nkuru yose tudahagarara, kandi nawe umfashe dusome mu ijwi riranguruye, sibyo? Reka dusubire ku ipaji ya mbere. Rugero ntakiryamira. Rugero ni umwana w'umuhungu. Yiga mu mwaka wa kabiri. Rugero yakundaga kuryamira. Buri gihe yakererwaga ishuri. Umunsi umwe Rugero yatinze kubyuka. Ageze ku ishuri asanga ikizamini kirangiye. Muri icyo gihembwe aba uwa nyuma. Biramubabaza cyane. Rugero ahita afata icyemezo. Kuva ubwo akajya azinduka. Yageraga ku ishuri ari uwa mbere. Agakurikira umwarimu. Nyuma y'amasomo yageraga iwabo kare. Agasubiramo ibyo bize byose. Kuva ubwo Rugero aba intangarugero. Atangira kugira amanota meza. Igihembwe cya kabiri yaragitsinze. Abona ibihembo bishimishije. Akomeza kwitwara neza. Amashuri abanza barayashoje. Ahita atangira ayisumbuye. Yayashoje neza n'amanota menshi. Yize kandi na kaminuza. Ubu ni umusore w'umuhanga. Ni umuganga w'intangarugero. Akora mu bitaro bikuru by'iwabo. Rugero yiteje imbere. Ababyeyi be nabo bibahesha ishema. Urakoze cyane gusubiza ibibazo nakubajije. Noneho ngiye kukubwira icyo ukora. Bwira uwo mubana icyo wize muri iyi nkuru. Wakoze cyane gusoma agatabo kandi ujye usoma buri munsi. Uri umwana mwiza.